ngaha turaje nyagasani kwitabira ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure. Imana iradukunda, ije kutugira neza kuri uyu wa kane w'icyumweru cya 25 z'umweru bisanzwe, tariki 26 Nzeri 2024. Ngaha amasomo agiye kuduhuza n'Imana, isomo rya mu gitabo cy'Umubwiriza, umutwe wa mbere, umurongo wa kabiri kugeza kwa 11. Koheleti yaravugaga ati, ibintu ni ubusa, ni ubusa busa koko, byose ni ubusa. Nihe nyungu umuntu akura mu miruho yose imushengurira kuri iyi si? Igisekuru kirahita, ikindi kigataha, nyamara isi yo ikomeza kubaho. Izuba rirarasa, nyuma rikarenga, maze rikihutira gusubira aho rizongera kurasira. Umuyaga uhuhira mu majyepfo, ugahindukirira mu majyaruguru, nyuma ukazenga ukazenguruka, amaherezo ugakomeza inzira yawo. Inzuzi zose zisuka mu nyanja, ariko inyanja ntijya yuzura. Nyamara nazo ntizihwema kujya iyo zijya. Ibintu byose ugasanga birambiranye, ku buryo umuntu atabona uko abivuga. Nyamara ariko ijisho ntirihaga kubireba, n'ugutwi ntikurambirwa kubyumva. Ibyahozeho nibyo bizakomeza kubaho. Ibyakozwe nibyo bizakomeza gukorwa, ugasanga nta kintu gishya cyaduka ku isi. Hari ubwo haba ikintu bakavuga ngo dore kiriya ni gishya, burya nacyo kiba cyarabayeho mu binyejana byahise. Gusa nta rwibutso rw'ibya kera dusigarana, nk'uko n'iby'ubu ntarwo bisigira ibihe bizaza. Zaburi ni ya 90. Nyagasani watubereye ikiramiro kuva mu gisekuruza kujya mu kindi. Abantu ubasubiza mu mukungugu, kuko avuze uti, bene muntu, nimusubire iyo mwavuye. Mu maso yawe imyaka 1000 ni nk'umunsi w'ejo wahise, ni nk'isaha imwe y'ijoro. Ubuzima bwa muntu ubukuraho nk'ibitotsi bishira mu gitondo nk'icyatsi. Mu gitondo cyarabye ururabyo rugakura, nimugoroba rukarabirana rugahunguka. Utwumvishe ko iminsi yacu ibaze, bityo tuzagira umutima ushishoza. Uhoraho tugarukire, uzaturakarana ryari? Babarira abagaragu bawe. Utugwirize ineza ya kuva mu gitondo, kugira ngo duhimbarwe iminsi yose y'ubugingo bwacu. Nyagasani Imana yacu, utugaragariza ubugwaneza bwawe, ukomeze imirimo y'amaboko yacu, kandi wihe kugira akamaro karambye. Nyagasani watubereye ikiramiro kuva mu gisekuruza kugera mu kindi. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu kwanditswe na Luka umutwe wa 9 umurongo wa 7 kugeza kwa 9. Muri icyo gihe Herode umutware w'intara ya Galileya yumva ibyabaye byose biramushobera, kuko bamwe bavugaga bati ni Yohani wazutse mu bapfuye, abandi ngo ni Eliya wagarutse, naho abandi ngo ni umwe mu bahanuzi ba kera wazutse. Ariko Herode akavuga ati, Yohani njyewe namucishije umutwe. None se umuntu nufa avugaho ibyo yaba nde? Asigara ashaka ko yamubona. Iyo ni ivanjili ntagatifu ngo asigara ashaka uko yamubona. Uwo ni nde? Uwo ni Herode ushaka kubona Yezu. Twongere twibutse ibya Herode nanone. Mu gihe cya mbere Yezu avuka, uburyo Herode abwira b'abanyabwenge bari mu cyo n'inyenyeri ati, mugende mubaririza ibyo umwana, nimumenye bye muzongera mugarukire nanjye mumbwire, maze nanjye kumuramya. Amen, amen, amen. Bamurikiwe n'iki? N'inyenyeri. Bayoboke b'Imana, nimugira amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Nugera kuri buri munsi ujye ukora ku buryo uvaho wahindutse, kuko burya umuntu afite ingeso nk'igihumbi ariko yahuye n'ijambo ry'Imana ryakagombye kuguhindura, rikaguhindura uko Imana ishaka. Umuntu nuhinduka agahindukirira Imana, kuko twese turi abanyabyaha, tuba dukeneye ko Nyagasani yatambuka iwacu kugira ngo amfashe nagufashe, ducike ku ngeso, tumererwe neza, tubeho neza, turebe uruhanga rw'Imana ngo ubutungane bwa buri munsi, ubutungane buri munsi. Nyuma yo kuzirikana aya masomo kizaya dutegura uno munsi, isomo rya mbere twavanye mu gitabo cy'Umubwiriza hakubiyemo ibintu bitatu bijya kudufasha kugira icyo twaronkamo, gufata n'umwanzuro. Icya mbere twazirikanye n'uko ibintu byose ari ubusa, tute vanite. Ibintu byose ni ubusa. Niba si ibintu byose ari ubusa, kuki tumarana? Kuki bamwe badasinzira bagiye gusahura iby'abandi kandi ibintu byose ari ubusa? Icya kabiri, na nyuma kuzirikana ryahame
rya wa muhanga mu filozofe bita Heraclite, tout change, tout coule, tout change, ngo byose birahinduka. Ni ibyo umwiriza agarutseho atwibutsa ko ibintu bihinduka, nta na kimwe kizahoraho, kuko uhoraho ninde? Ni Imana gusa niyo idahinduka. N'abantu we nanjye dushobora guhinduka kubera ubuhemu bwacu, ariko nubwo nahemuka Imana ntishobora guhemuka, kuko niyo gusa idahinduka. Naho ibindi byose birahinduka. Icya gatatu, nyuma yo kuzirikana nanone uburyo nta gishya kiri ku isi, yamvugo kirati nigira iti nihi novi sub sole, rien de nouveau sous le soleil, ngo nta gishya na kimwe ushobora kubona, kuko ibintu byose ngo biba byarabayeho. Nyuma byose kubizirikana, hari isomo bigusigiye. Aha niho umubwiriza asoza iri somo atubaza ngo ibyo byose nyuma kubyumva, hari isomo bigusigiye, hari icyemezo ufashe, gushishoza ku bihe ibihe by'ubuzima bwacu, kongera twibutse ibyo tubamo, uko tubayeho, gushishoza mu buzima bwacu. Ese ibyo ubona ku isi, hari isomo bigusigira? Iyo ubona abantu bari kurwana, hari isomo bigusigira? Iyo ubona abantu bari kumarana, bari gupfa ubusa, bamwe bagapfa amasambu, abandi bagapfa ibintu, abandi bagapfa n'abantu, yewe aho ngaho hari isomo bijya bigusigira? Cyangwa ubwira kudamaraye warashyitse urashyikira, nyamara turi mu icumbi, turi abagenzi, iryo somo ujye uryibuka. Wa muratino ugira uti memento mori, muntu ibuka kuzapfa. Memento mori, ibuka kuzapfa, ibuka ko igihe kizagera bya bintu ukabisiga, aho ujye ubyibuka. Iryo ryari isomo rya mbere. Na nyuma y'uko umuririmbyi wa Zaburi yikirije iri somo, atwibutsa ko ari Nyagasani tugomba kwishingikirizaho, kuko ari we nyine udahita, ni we usigara. Ibintu bishobora kugusiga, abantu bakagusiga, ariko ni Nyagasani ugusigaraho, na niwe usigara wenyine. Ati Nyagasani utubera ikiramiro kuva mu gisekuruza kugera mu kindi. Amen, amen. Imana igihe tuvutse, igihe dutangiye kubaho, n'igihe tuzapfira, Imana yo ihorana natwe, kuko yo ntabwo ipfa nyine. Ibyo byose twabizirikanye, ariko tukibaza tuti harya ubwo ngo twabizirikanye mu ivanjiri na Herodi nawe ajya yibuka ko azapfa? Herodi, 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 memento mori, Herodi uribuka ko uzapfa? Twumvise uburyo Yezu ngo yabaye icyamamare, renome, kubera ibitangaza yakoraga, kubera ubugwaneza bwe, kubera impuhwe yagiraga, kwigisha, gukora ibitangaza. Ngo rero twumvaga yohereza ba 12 mu butumwa, ariko ibyo bitangaza Herodi byaramuriye, akomeza kwibaza ngo harya uyu muntu ninde? Nibwo rero tangiye kwigamba bya bintu byo kwigamba ikibi, ati Yohanesi namwishe, yaramujije iki se nyine? Yaramujije ibintu n'abantu, yaramujije irari ry'umubiri, yaramujije Herodia. Uko tujya tubizirikana, inshoreke bikaza kurangira amuguranye iki? Amuguranye izo ngeso mbi Yohani Batisita nyine aza gupfa. Ibyo byose yaba Herodi nawe yazirikanaga ko azapfa, ntabwo ari kujya Yohani Batisita nabi, ntabwo ari kumuca umutwe. None Herodi biri kumurya, yatangara ari kwibaza ngo uwo ninde uri gukora ibitangaza? Ese iyi mvugo ya Herodi ukuyemo irihe somo? Twakuramo isomo yuko Herodi ari gushengurwa, none birangiye ari kwishongora ku bibi yakoze. Dusaba inema yo gutigamba ibibi twakoze, kuko nyine biba ari bibi. Guhora wigamba imyanda, guhora wigamba amafuti, amafuti nka Herodi nyine akabya bindi byawo umugabo mbwa, ati amafuti y'umugabo ntibwo gutyo bwe, amafuti ya Herodi nyine. Isomo ni ryo twakura muri ivanjiri, ni memento mori. Igihe kizagera nyine Herodi nawe apfe, nubwo yicishije Yohani Batisita ari gushaka no kwicisha Yezu, amaherezo nawe azapfa. Ntabwo azumira kuri nosi, kuko kuri nosi ntabwo tuzaharamba, buri wese azapfa. Gusa iyo ubwiye abantu ko bazapfa, bamwe barakurakarira, nyamara tuzapfa. Ese ubwo abayobozi bakomeye, abategetsi bakomeye, nabo barabizi ko bazapfa? Birashoboka bajya bayibyibagiza, ariko akajambo k'Ikilatini bati memento mori, muntu ibuka ko uzapfa. Yaba uzi ko uzapfa, wagombye no gutangira gukora neza nyine, ukagira renome nziza, ubwamamare bwawe ukaba bwiza. Isomo rya gatatu nakuramo na wakuramo ni ukwigana Yezu wabaye icyamamare kubera ubugwaneza bwe. Aha, ibyo byose tumaze gukusanya, turaza kwibaza ikibazo uno munsi, ari intego yacu. Ese wowe ni iki cyatumye wamamara? Isomo ukuyemo ni irihe rituma wamamara? Urashaka kwamamara nka Herodi cyangwa nka Yezu? Ibaze, nanjye nibaze. Abahanga mu bucuruzi
mu gukora ka publicité bagaragaza ko hari uburyo bubiri ushobora kwamamaramo ushobora gukoramo publicité byumvikana n'uburyo bwiza n'uburyo bubi no gutaka no gutukana gutaka no kuvuga neza umuntu ukamutaka wese yewe ukamuvuga narije kuvuga nuko atari ugira ngo umusigirize neza ahasigaye nawe kazinogereza niba ciye ubwenge koko ukamutaka neza ukamushareza ariko kabiri hato umuntu amenyekana nuko umutuka nuko umuvuga nabi nuko umuharabika abantu bishwe akunda bambura ibumbo byacitse byacitse yumvise ngo ibi ntibigenda neza twamufasha sambana twamufasha ari kwiba twamufasha mu mafuti ukamutuka ukamutaranga abantu baza kureba uwo muntu agahita amenyekana ese mubyeyi wowe wamenyekanye mu gutaka cyangwa wamenyekanye mu gutukana ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo umuyobozi ukomeye cyane ngo rushinzwe imyidagaduro mu rubyiruko ngo kubera ko yabonaga ikibazo gikomeye cyane muri icyo gihugu urubyiruko rutisanzura urubyiruko narengeye kuvuga rujunjamye urubyiruko rudashyushye nuko aza gutanga itangazo ryo gutanga isoko urubyiruko kuzafasha urubyiruko gususuruka ndetse no gushyuha kuko barakonje bityo areba ukuntu urubyiruko yarubona ruramuvoma rushyushye rumeze neza rudakonje nuko ngo atanze itangazo dore ko bagombaga guhembwa nyine bagombaga gususurutsa urubyiruko bahaza kubonekamo koperative ngo y'abasitari ibyamamare abacuranzi abanyamuziki bakomeye abacuranzi abaririmbyi bakomeye cyane bafite impano za zindi zikirenga nuko rero baza gusaba rya soko kugira ngo basusurutse urubyiruko mu gitaramo dore ko bari n'abahanga bakomeye cyane nuko wa shefu wa muyobozi mukuru watangaga isoko ngo abatumizaho arabahamagara babwira ati ubwo yatumye kuri shefu abati genda ubabwire bose bazabanze baze dukorana inama ubundi menye niba mbahereza isoko ryo kuzasusurutsa urubyiruko ruri muri aka gace kugira ngo ndebe ko bava mu biyobyabwenge bagira imyitwarire myiza baba inyangamugayo baba abantu beza mu gihugu nuko rero bakita ku gihugu cyabo nuko wa muyobozi baba sitari bamaze kugera aho ngaho ngo arabitegereza yongera arabitegereza arongera n'ubundi arabitegereza nuko arangije atangira diskuru atangira kuvuga niko umusitari wambaye ijipo isatuye kugera mu mugongo yazatanga rugero ki mu rubyiruko mu myitwarire rufite mu myambarire mibi rufite niko umusitari witoje amazuru ndetse n'umunwa gashyiraho amaherena ku munwa no ku mazuru ingohe zose akaba yarazimazeho umusitari azamara icyo urubyiruko azatanga rugero ki mu rubyiruko niko ye umusitari wambaye za poketi umusitari wambaye imyenda igiye kugwa hasi nta mukandara agira ntabwo akenyera azamara icyo urubyiruko umusitari wambaye ibicitse dashire azigisha turubyiruko kwambara neza kandi nubwo atambaye neza yambaye ibicitse umusitari udafite discipline azatoza urubyiruko ate kugira discipline kandi nawe ntayafite umusitari wambaye utwenda nanjye kuvuga tumugaragaza uko yavutse azatanga urugero ke mu rubyiruko niko ye mwabonye hehe umusitari ujya gususurutsa urubyiruko wambaye utwenda utamenya niba koko nambaye uri gushidikanya ku myambaro iri guteza urujijo muri bihe turimo by'urubyiruko ruri kwigumura ubwishora mu ngeso mbi z'ubusambanyi ibiyobyabwenge n'ibindi byinshi cyane umusitari yatanga uruhe rugero rwiza niko ye umusitari wirirwa mu nzu z'indaya akarara mu ikabari buri munsi asinduka abonye azaha urugero cy'urubyiruko rufite inyota y'ubutegetsi rufite inyota y'inzoga y'ibiyobyabwenge niko ye umusitari wananiranye n'uwo bashakanye akananira abavukanye wananiranye uwo niwe uzagumura urubyiruko utanga uburezi arakwibanza urwo warakunaniye wirirwa uteza akavuyo za gatanya hirya no hino none ni wowe abandi bagiye kureberaho urubyiruko rujye kureberaho niko ye abantu bananiye ingo zabo bananiye abo bashakanye bakananira imana abo nibo bagiye kumurikira urubyiruko ngo rubarebereho nuko wa muyobozi ngo agiye kurangiza aravuga ati niba ari ibyo iyi si ndabona ifite amapine hariho nk'ari gushaka kwishora mu nyanja nuko rero arangije kuvuga iyo disikuru
nyuma yuko yarabonye abastari bamwigaragarije bagaragaye imbere ye bitewe n'imyitwarire yarababonanye nuko baba abastari bose ako kanya bahita barakonja kandi ari wari biteguye kuza gususurutsa iryo koraniro urwo rubyiruko rubashishikariza kwitwara neza imyitwarire myiza yewe kugezana n'ubu bagiye bagenda umwumwe na n'ubu ntibaragaruka bayobakeba imana Yesu Kristo akuzwe ukuyemo irihe somo wowe se uri umustari mu biki ubundi ijambo stari nuko abantu bajya barikinisha uko babonye bakarikina uko babonye ijambo stari ririvuga etoile inyenyeri inyenyeri niyo nyine imurika ikamurikira abandi kandi imurikira abanyabwenge bagiye gushakashaka Yesu nuko Herodi ati mugende mubarize ibyo umwana najye muzagaruke mumbwire nuko yanyenyeri ngo bongera kuyibona ibajya imbere kugeza bageze ku mwana Yesu Yosefu Maria na Yesu nuko bamutura amaturo yabo naho Herodi ati nanjye ndashaka kubona Yesu nihe hubereye inyenyeri inyenyeri wawundi umurikira abandi wawundi utwara abandi wawundi utoza abandi niko ye watoza abandi kandi wowe waratoye nabi nta giti cyiza cyari imbuto mbi nta n'igiti kibi cyari imbuto nziza abatoza bacu nibande nibande tureberaho ibyamamare niyo mpamvu uzasanga abantu benshi nari ngiye kuvuga ubuzima nta somo buduhereza bya bindi by'umubwiriza yatubwiye ibintu byose bigatambuka nta gisomo biduhereza niko umuntu n'umuhemu warangiza ngo niwe ugiye kuyobora abandi umuntu n'umugome warangiza ngo niwe gutoza abandi umuntu n'umugambanyi umuntu n'umunyangisomo warangiza ngo niwe gutoza abandi yego nyine guhinduka birashoboka ariko se ntabwo uzi ko mu Kinyarwanda baca umugani ngo ihene mbi ntizikiraho yawe kandi ngo mbwire uwo mugendana ndakubwira uwo uri we babandi badutoza babandi tugendana nabo aho ngaho ngo niwe ugiye kudutoza nuko rero tuzatora ibyo bataye nk'uko abantu benshi turi kuri iyi si nyine ifite amapine bamwe bagakurikira abasitari byamamare abandi batuka imana kuri iyi foto nyine ugakurikira umuntu utuka imana kandi uri umukristo aho gukurikira umuntu utaka imana agasingiza imana kandi byabaye icyo amasomo ashaka gutubwira dufite ibyamamare kuri ino si byinshi cyane abahanzi abakinnyi bakomeye cyane abaririmbyi n'abandi benshi bajya mu byamamare ariko uzacunge abo bantu bajya bataka imana cyangwa batuka imana ntabwo ubwiye ngo tujye agatoki abandi ariko tureba abo twita ibyamamare ese ni ibyamamare mu gutuka imana cyangwa ni ibyamamare mu gutaka imana ni icyamamare nka Yezu cyangwa ni icyamamare nka Herodi Herodi wicana yabaye icyamamare mu kwicana Herodi yabaye icyamamare mu bugira nabi mu ngeso mbi z'ubusambanyi kwishora ishora cye n'ibindi byinshi cyane uwo niwe tujya gukurikira ngo tumukurikize koko kuri umukristo aho gukurikira Yesu ngo ukurikire Kristo aba ari nawe ukurikize aho gukurikira Yesu ngo umukurikize nihitiyemo gukurikira Herodi akabya bindi bya yahene y'inkunguzi yihitiramo gukurikira mucoma ugiye kwicomora aho gukurikira umushumbuzi wo kwigaburira ubwatsi ibyamamare dufite wasanga nawe ujye ubikurikira indirimbo z'abahanzi b'ibyaduka ibihangano by'abantu batuka imana akari ujya uhoza mu kanwa ibishenzi n'ibindi bishego byose ariko ukaba utazi nzasingiza Uhoraho nzaterura ndimba ibisingizo Uhoraho niwe munani wanjye niwe umugenga wanjye Yesu komeza intore zawe nyagasani n'izindi ndirimbo nyinshi cyane zisingiza Imana abakinnyi bose urabazi mu mutwe ariko wakubaza n'uwahimbye ratasiyoni ntiwamushobora ntushobora no kuba ko ari Thomas wa Kwino wabibwirwa n'iki se biterwa n'icyo washyize mu mutwe wawe biterwa n'icyo n'umusitari wimirije imbere biterwa bigaterwa bigaterwa ese ubuzima bwawe ni ugutaka imana cyangwa ni ugutuka imana iryo somo uryakire neza ugire isomo hakura kuko twese ibintu bereho kugira ngo tuhavane isomo ubuzima bwawe buri gutuka imana cyangwa buri gutaka imana ibaze nage nibaze mwese imana ibahe umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu amen padri masumbuko na disinasi wa diosezi ya Cyangugu.